Iyo ngiye kubabwira rero, ni indatwa izigenda imbere, ikitwa Isukanabigenda. Mwene Rutata ruhari umubiri, ni Rubango rugana imbavu, iyo ni Rubabaza, ni Rubimuri, iyo ni Rubanda ho mu kwivuga. Abahungu baje kuyiharamba, basangira hashya abandi, yabakuye amaboko, igenda yabakubita, bati: "Rwagereza nimureke mvuge sana." Rwabugira umubiri, Imana yanogereje inzobe ku mubiri, ngasa n'ikirezi ku miyago mu kirenga, nyampeta ya Rwakibibi, igenda imbere y'inka, abamikazi bashoreza, yihakiye umuhanga uteza imihirimbo. Barabwira bati: "Isana Rwabugiri ku mugendo, ngiye kuyiririmba, ndayitaka agatsinda." Imana ijya kuyiribora, bati: "Vuga na Rugogo." Imana ijya kuyibanza, yayihaye amahembe atema ikirere, abakobwa baraza bayiha ibyambarwa byayo. Numva uko bayiririmba mu rugero rw'ingabo nziza, bati: "Tubwire na ya yindi igize igarambira umugabo akizereka inzira, twishyirire amaso." Twaje kwihagira ibirori, nicyo cyatuzanye, ngo twaduturutse mu nka rwakunda bamo nini muziturutse ku isonga, niyo musanga izamara ikamba ni Ruzindazamugabo. Baratera ntibagarura, acumitisha amatwi, amahema akahagaragara. Bumvise uko nzitaka, bati: "Vugana Rwabiriza, nigenda imbere y'inka, ayimanye uko itunguka, mureke tuzivuge." Baragiye ibihogo, baraza rugamba rw'ingabo nziza za kuzasira, bumva Mutemberezi ruguru mu gikubi, mukubanye imwaza ku mpanga, abagabo bamutinye, ab'iwabo baramutinya, bati: "Mureke twivugire inyamibwa, ntawe ukiroye." Rwanamiza, rugero rw'ingabo nziza zirimo rwogesha amakuza, bati: "Garasiyane, twebwire Nyamigogo, imwe izigenda imbere, niyo ngira cyatasi." Akunda kumvisha imirindi yayo, bateze hamagara amazina yo njya kwibabwira n'inzoka n'abigenda amakinga mwaka byane. Agira muti: "Mpaka nanjye nkamire." Umubyeyi rero, sinavuga amazina y'inka ngo mvuge n'ay'ibinyobwa, ariko naje ahangaha nibwo haba hari abagabo badutangishungura, hari icyo bitwara se? Ariko se abakozi ni mama ya muntu, mukabura ibyo mumpa muri kumwe n'imana, ubwo ngiye kwishungura. Umwana witwa Garasiyane bararirimba mu gitaramo ntarimo cyitwa Nirungu. Ubwo mumbona ndi inkoramikino, burya ndakasongoyeho. Nigeze gukubita umugabo arangiye inka zishora, umugore arataka, bati: "Garasiyane yiciye umugabo." Nidorera nta mugabo wagiraga witwara akanyafu dukirana, ntazatabarira u Rwanda rw'inka zishoke. Aturanyuriye wa kagabo mutansuzugura, sindi akagabo, ndi umugabo, ndakwendanye nicyo direba ishyaka. Ati: "Wagahungu ni sindi agahungu, ndi umuhungu, ndi ntibyijanwa ntagatsinda nimanye bapfa kurera amacumu amugeze kure." Aturi gato none ninkemuka ntirigata, ariko ntabwo ubizi, nivubira igushanira rwinga ntibahantuka. Ati: "Bisubiramo nicakanje ituma barandasa ntibashyitsi." Ati: "Uravugisha ukuri n'umukizi yashakabirana imbere n'isoni, ntidakurasa wisenya." Ati: "Ndazana ingabo y'ibyuma, uraba wisuye ibyago muri ibi byumweru." Ati: "Ndazaniye urutare, naho ngaho urashotora, ndafora, ndaruturaguritse." Ati: "Ndazana ingabo y'isuri, ntindayisataguza." Ati: "Ndazana icumu bacugita, ntindarinyonera hejuru." Ati: "N'inzoni z'inkota basogota, naho ngaho uratuma musogongeza kuki, ndafora, ndikwiza, ngeze mu nkiko y'igitugu, mbibwira abatana n'abatanazi." Databuja, ngiye kurekura, mbona arahungiye, twarirukanka ntitu ntigenda buhoro, sinavukiye kuvusha Uwimana yihereye umugisha. Niko babivuze ngo ndi gato, urirukanswa n'iki? Babivuze ngo ndi gato, ariko Garasiyane ni igituza cy'umuniri gato, nubo bakikanga intare, ndi intare y'umugara, burya ndi inzovu y'imirindi, ndi ingwe yaka. Databuja, si ukubeshya, nawe mfukamye hacika itabi, n'abagabo b'abanyabwoba baranyegamiza ngo: "Garasiyane, nzabarwanira ishyaka." Ni muhumure, ntacyo mu kibaye, u Rwanda rukingiwe n'Imana n'ingabo nziza. Bati: "Bisubiremo." Ni ndi umugabo uhamye, sindi rogerogyo, ndi intumbi iribwa n'abagabo b'abanyabwoba bahunze. Bati: "Byongere." Indi uwo badahiguye munkorere ku ngoni mu yireka bamfotora. Mani inzoga ni kinini cyane, sinakibasha. Reka ninywere ibi ngibi. Abonye umukororombya umeze nabi, n'ibinanira ndabisohora. Abonye bica inzira imwe, shyano koko. Muranyihanganira abumva mvuga amagambo adahuye, Garasiyane niko nabaye. Imana yanyahereye amagambo ambanye menshi, banza ariyo yambujije kujya hejuru. Ariko ntacyo bitwaye, ni mama. Buriya Garasiyane, rimwe nigeze kujya gusenga Imana mfite ibyifuzo byinshi, ngezeyo ndabisubika, ndavuga ni: "Nyagasani, mfite icyifuzo kimwe." Ati: "Se Nyagasani, urashaka iki?" Ni: "Dore wampaye ububogari n'ubwungu bw'indeshyo, niyo ninavuze amen. Ni none rero wampaye n'inyinya ku mpande, ukubiseho amarembo biba amahwe na bya birori byo ku Kinamba, ni nabyo mvuga amen." Ninyihera kumviriza imitima y'abakundana. Iti: "Ibyo byonyine?" Ni: "Hari ikindi nsabye Nyagasani." Iti: "Genda uyumvirize, uzasibe kumviriza abaryamye, ntiwumvishe badateye isengesho." Nibyo, ni ibya kera. Hari igihe ubundi utaramana n'abandi bantu, wagera hano wasanga abagabo beza nk'aba ngaba bataramye, ukavuga uti: "Garasiyani, nanjye sinagenda ntavuze." Urababwira, ariko muzi ejo bundi, ariko gahunda yari iri kuri stade, bati hari kurahira. Nti: "Si ubwo yabaye kuri 4?" Bati hari ugutora. Ati: "Kuri 4 z'ukwa 7." Ati: "Kwizihiza kubohora u Rwanda." Ati: "Pu." Uti: "Buriya kubohora u Rwanda nari koroneri, n'igihe wakuyemo za Kacyiru na Kicukiro na Gasabo." Ati: "Na za Gicumbi," kandi atarabaye na kaporari. Ntazagira umuntu umbesera ngo naje aha ngaha ndavuga ngo Garasiyane, ngo mu bukwe bwa Inesi ngo naravuze ngo ndi koroneri. Mu gisirikare ndi umusivili, ariko nanjye mu rukundo nyine ngira amapete yanjye nihari. Ubundi banyita maréchal lieutenant général commandant de brigade de l'amour. Mu mama sinijye muntu ufite amapete batagira aho bambara. Ubwo kuri ako kandi ntabwo ari ibyo gusa, ntabwo ndi lieutenant général gusa, ndi maneko. Maneko imitima y'abakundana ine. Wiriwe mbese, wamubonye gahunda porogaramu yanjyewe, ndaneka nagera mu rukundo ibanga rikaba icyo nibagiwe. Umuhungu yaje kandi ngo asanzwe ahagarara agahama, nuko nanjye ndaneka nka generali. Ubwo urumva ndabizobereye, mbona imbere y'iryo koti biratibya nk'ubutaka bw'imuhanga bwatashye n'ifuku. Ndavuga ngo ndabikubwira, ndakubwira iby'ibyo bintu nabonyemo. Ewe Nyagasani we, ni ukwihangana gusa, ariko nasomyemo nsanga nta kibi kirimo. Nsanga nk'umusore ujya kwa sebukwe, inshuti isanze indi, cyane cyane iyo abura urubavu, umutima iyo utera nyine bihita bigaragara inyuma, siko bimeze se? Nsomyemo nsanga yari amagambo y'urukundo yagira ati: "Iyizire mukobwa mwiza wabyawe n'abeza, ukagira imico myiza," ati: "ukavukira mu muryango mwiza, ukarerwa n'inka nziza, ukigana n'abeza," ati: "ukagira isura nziza, ukagira inseko nziza," ati: "nagusanga ukansanganira neza, nakuramutse ukanyikiriza neza, navuga urukundo ukabifata neza," ati: "ukansaba kubibwira umuryango wacu mwiza," ati: "tugahaguruka kuri uyu munsi mwiza, ku cyumweru cyiza, tariki 20 nziza, Kanama nziza, hari ikirere cyiza, ku mugoroba mwiza, ababyeyi bakatwakira neza, bakatwicaza heza, bakatuzimanira neza, baduha umwanya mwiza ngo tuvuge ijambo ryiza, iwacu bagasaba umwiza, bakaduha umwiza, tukamugwa inziza, ugasohoka neza ugaragiwe n'abeza," ati: "ukandamutsa neza, ukampa umusaya mwiza." Bizo sinayibonye nari inyuma. Ati: "Hanyuma ukampa impano nziza," ati: "ukampa ibyicaro byiza, tugashimira abatugiriye neza." Ati: "None hari icyo nshaka kukubwira," ati: "nzagukunda mpaka urutagira umupaka," ati: "nawe ungisha impaka, hari ubijyaho impaka, aze mu marizo mpaka, nakwambitse impeta mpaka ngo tube umwe mpaka, dufatanye mpaka, dusangire mpaka, dusabane mpaka, twizihire u Rwanda mpaka, bigere no hanze y'imipaka, iwacu tugire umuco mwiza mpaka." Atariko notebye, attention, bizabe twisengera Imana imwe mpaka. Babuze ibyo gusenga Imana imwe mpaka. Ndavuga ni Garasiyane, nigeze kwiga éducation, banyigishamo évaluation, ubwo ni isuzumabumenyi. Ngeze hano sindebe ko mwese uko mwaje, niba mwaje mushyigikiye ubukwe bwa bariya bana, abanyigishije nabonye ahangaha na ba Robert twiganye, bagira ngo hari narakoperaga. Niyo mpamvu ibyo ngiye kuvuga ndajya mvuga mwongereho ngo mpaka nanamubonye, nabo baranyigishije. Murajya mwongeraho ngo mpaka, hanyuma nze gusuzuma niba hari abafite akangununwa. Usibye ko abafite akangununwa bari bambwiye ko basigaye ku bitaro bya Kibagabaga barinze imodoka, nta n'uri bubahembe, ariko bashobora kuba baririmbye bakaza, si byo se? Ubwo rero icyo najya mvuga murajya mwongeraho ngo mpaka. Sinatanga impapuro ngo umusore cyangwa ngo ntange interview umwe kuri umwe, hanyuma buri muntu acungire uri impande ye, tuze kumenya niba hari ufite ikibazo. Twagiye, bageni beza, muzibera umwe, mufatanye, mujye inama, mwizere imiryango, Imana iganze imitima yanyu, ibahe umugisha gikwira. Nimucunda murese muzatwakire. Ubu bukwe burimo umugisha, nta kangononwa, muragitsinze 100%. Nugendera neza uko bakwenda hamwe, ndakwiye n'icyogere n'ishyaka barabimpariye bati twirushirize. Reka reka mbarushe, ni rutajya gukwana imitima, ingamba zamiciye imituku, umwe rutewe amazi akagaruka. Garasirane sinigeze mpumyetwa, ndakwiye, ndahamye, ndi icyogere, ndi gata ariko ndahamye, ndi ingabo, ndi mugabo bugeretse ku wundi, n'ibyuma bicura amacumu abasha abanzi nangana na bankurwana. Barandirimba bati icyogere ni intambuko y'abagabo, rusayukana ubuhanga. Barandirimba bati twirucirize, murakagwira, murakahorana ibirori. Nimunyakire de, munyakire mvange ibyanjye.